Indirimbo yiswe Rainbow ni iya Sia. Njye nitwa Kai Proctor. Nizere kuri bukore ati ndakuzi uri uwa danger. Ati ndabona urukundo n'ubusazi gusa rwose, sinkubeshye, unjyana mu bicu, mpinduka umuntu urota wibereye mu kirere kifunguye. Ubu buzima mbubona muri ayo maso yawe afunguye. Mba ndeba mu maso cyane nshakisha urumuri, ariko iyo ibikomere byawe bifunguye uzarira, uzarira cyane, kandi uzibaza impamvu uri kurira. Mba mbona imikororombya mu marira yawe ajya agwa hasi. Mba mbona ubugingo bwawe bukura mu buribwe bugukubita hasi. Mba mbona imikororombya mu marira abagwa hasi, hanyuma izuba rizarasa. Ndi hano, ndabona uburibwe bwawe, ndabona muri iyi miyaga no mu bicu no mu mvura. Ndi kukubwira ko udashobora kubicika. Uzagerageza kubikora, ariko uziyumva neza. Mba mbona imikororombya yo mu marira abagwa hasi. Mba mbona ubugingo bwawe bukura bukujijwe n'ibibazo bigukubita hasi. Mba mbona imikororombya mu marira yawe amanuka hasi. Izuba rizarasa rimurike. Izuba rizamurika wongere useke. Izuba dore rigiye kuva, wongere useke. Dore izuba rigiye kuguva, wongere umwenyure, wongere umenyure useke. Mba mbona imikororombya, sinkubeshye, mu marira yawe aba amanuka hasi. Mba mbona ubugingo bwawe bukuzwa n'ibibazo n'uburibwe unyuramo bugukubita hasi. Mba mbona imikororombya mu marira aguturuka hasi. Izuba rigiye kuva. Njye nitwa Kai Proctor. Indirimbo nyizi n'ahandi wazikurietse kuri YouTube yitwa Kai Entertainment. Niba ari uri, nizere ko urikore like, share na comment, ukanadukorera subscribe. Ati mba mbona uburibwe, mba mbona imikororombya mu marira akumanukaho. Ati izuba rizarasa. Yo, komere.